Niryari udashobora kugira uburenganzira? Niryari se noneho ubona uburenganzira? Ntushobora na rimwe kugira uburenganzira mu gihe udafite maîtrise, utametriza ibitekerezo byawe. Ngo mu bitekerezo byawe ubashe kuvanamo ibitekerezo bya ngombwa, ari ushyira imbaraga zawe wubake bwa buzima bwawe ushaka kubaka. Ntabwo ushobora kugira mbese kubona ubwo burenganzira mu gihe utametriza nabyita gutya emosiyo zawe, ngo umetrize amarangamutima yawe. Ntushobora kugira uburenganzira mu gihe wowe wamenyereye, wamenyerejwe gutekererezwa kandi ufite ubwonko. Ntushobora kugira uburenganzira mu gihe utekererezwa n'abandi. Ntushobora kugira uburenganzira ushaka hanze, ahubwo wiha uburenganzira bwo kuba uburi mbese uriwe. Shaka wowe. Ntushobora kugira uburenganzira mu gihe muri we hakirimo kwishinja cyangwa ushinja abandi. Ngaho bati uriya uri umunyakatolika, umukatolika iruhande rwawe bakuzaniye kanaka, bati uyu muntu mushobora gukorana ibi n'ibi, ariko uriya muntu ni umuyisilamu. Mu mutwe wawe uti uyu muyisilamu ngende cyambe ndi umukatolika. Aba bayisilamu bavuze yuko ari abantu b'indyarya, ibintu abantu b'indyarya, abantu badashoboka, abantu b'abeskro, abantu bagira gute. Uyu muntu ntabwo dushobora gukorera hamwe. Mu gihe ugitekereza gutyo mu mutwe wawe, nta burenganzira ushobora kwiha bwo kuba uwo ugomba kuba we.